Hanze mu izina rya Yesu. We cameraman, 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 dufashe, dufashe. Yewe, mbega amashusho we! Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we! Arayimena, arayimena kamera. Arayimena. Mana yanjye we, umva. Ntabwo byari ngombwa ko ari itangazamakuru, ariko kuba twabigiyemo, we yashaka kwemeza neza ibi bintu bamubwiye niba ari byo. None wenda yemeza ko ngifite intambwe ari nuko nanirwa kunyizera, ako se niba wajya kwemeza abanyamakuru, man. Mwese sister, mwamubabariye mugakomeza kureka ibi bintu, ibi bintu murimo Nshaka gukora ni kumusabira ibiki? imbabazi akamera neza. Nshaka ko Nanjye abakozi baciye ubukwe. Oya, nshaka kumusabira imbabazi bikarangira. Ntabwo nshaka kuba namuhemukira gutya pe. Kuri igiti cya mukobwa nese umugabo mwasezeranye cyangwa muracyateretana biri aho ngaho? Oya, ariko nawe yize isomo, aracururuka rwose. Ntabwo ariga, njyewe nabikorera n'ubu ngubu ntabwo. Uyu mugabo, ibaze ko umugabo wanjye asigaye amvugisha, tumeranye neza, chéri. We araryamye, araryamye. Yaryamye, oya. Sister, sawa sawa sawa, bye, murakoze. Bye, murakoze, chéri. We mumukorere nimumugire. Murakoze, chéri, urakoze. Yesu we, Mana yanjye! Ese ubu cameraman, kamera niza kugira ikibazo, uri kunyumva, cameraman? Yaryamye. Mana yanjye! Umeze neza, humura umusubize. Yabize ibyunzwe, muhanagure mani niba umubabariye. Humura, chéri, humura. Basi, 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 basi. Reba, reba iyi misaraba uri mu irimbi. Sorry. Yongera we. Pole, chéri. Mufasha, mfasha kumuhagurutsa. Yesu we, Mana yanjye! Pole, chéri, basi. Yesu we! Sorry, sorry, sorry. Ah, Mana yanjye! Ihangane, sister. Ye araca ibiki ari gucika. Sorry, sorry, muhanagure we, muhanagure ku munwa sister. Yesu we! Cameraman, nta nubwo ashaka ko dukomeza iyi kamera, umva. Reka ngusuhuze wowe uherereye mu bice bigiye bitandukanye. Kuri uyu munsi wa none ntabwo ndibuze kubatindira, ndacyari MC Seti nk'uko bisanzwe, ni N1 TV. Ngushimire tubana mu biganiro bya buri munsi, ngushimire kandi nanone wowe dutangirana inkuru ngenda mbagezaho uko zigiye zitandukanye, tukajyana ku musozo wazo. Uyu munsi wa none rero nari maze iminsi 3 mvugana n'umukobwa, ndetse kandi adusaba ko tuzamwegera kugira ngo ibyo ashaka tubishyire kuri kamera, ndetse ntabwo byatworoheye, twakoze urugendo, byaratugoye cyane. Urabona ko twabuze n'ukuntu tujya muri salo kugira ngo twiyiteho, ariko aha hantu turi ni ahantu habi cyane, ni n'ahantu harimo kuntera ubwoba. Ukurikirane iyi nkuru, ndagushimiye we tuyitangiranye. Uribaza ni impamvu ki yaduhamagaye? Ngwino tuvugane, sister. Hanyuma ngo byatangiye gute? Wenda uriya mukobwa cyangwa se mu byo wanganirije, ntabwo ngira ngo mbikoremo introduction, niyo mpamvu ngira ngo nka nyiri ubwite urebe muri kamera, noneho tubivuge n'impamvu ki turi aha. Mwiriwe neza. Nk'uko nari nabibabwiye, mfite umugabo twatangiye dukundana nta kibazo dufitanye, buri kintu cyose twajya gukora tukakiganiraho, ibintu nyine bimeze neza. Hashize iminsi umugabo akajya atangira gutaha atinze, akaza yasinze, nkamubaza byagenze gute, ubwo ntiyashaka ko mubaza. Atakikumva. Atakinyumva, kandi mbere twarumvikanaga, ikintu cyose nyine agerageje gukora akabanza tukabiganiraho. Bishira iminsi akajya anarara iyo ngiyo, agashira icyumweru ataraza. Ubwo nyine ndangije hari umushuti wanjye arambwira ati mfite umuganga, kandi umuganga ntange uko ubizi, nari mfite umukunzi wanjye twarakundanaga. Twatekereza ibintu byo kubana ugasanga ibintu birapfuye, tukibaza se bimeze gute, byagenze gute. Birangira uwo muganga nanjye amfashije, wabonye ko n'ubukwe bwanjye wabutashye, ko ubukwe bwe narabutashye, ni umushuti wanjye, yakoze ubukwe bwiza cyane. Ubwo rero nagira ngo mbe nahamagara uwo mushuti wanjye yari yandangiye nyine umudogiteri. Nshaka guhamagara umudogiteri yari yambwiye, nkuko nari nabikubwiye, ariyo mpamvu wari wanamperekeje hano. Yambwiye ko hari umugore wantwariye umugabo, arambwira ati ariko nagufasha. Urumva ntabwo yanshyije amafaranga menshi, ariko urumva nagombaga kumushimira. Arambwira ati njyewe ndagufasha, umugore we wagutwariye umugabo. Ndavuga nti se bwo nabyemera gute? Urumva ntabwo waha umuntu amafaranga yawe atarakwereka nyine n'ikimenyetso. Arambwira ati kugira ngo ubyemere neza, njyewe ngiye gukora akantu gatuma ubyemera. Ndavuga nti ako kana agake. Yambwiye ati ngiye gusarisha uwo mugore wagutwariye umugabo, yarasaze ubu ngubu aba ari ku irimbi. Ahita ambwira n'irimbi aho riherereye, ni naho turi, ni naho ubu ngubu turi. Ubwo guys nagira ngo mbabwire, uyu muganga rwose ntago abeshya, ntabwo turi kwamamaza, turashaka kumenya ibyiza bye cyangwa se ukuri kwe. Hanyuma rero turaza kubona uwo muntu wagutwara umugabo hariya mu irimbi. Yego arahari, arahari kabisa. Ubwo mushuti wawe waguje nawe ngo ubukwe bwarabaye, yakoze ubukwe bwiza cyane bwarangiye mu minsi yashize, ngahora bupanga bugapfa, bwarapfaga buri munsi, bahora bashwana, kibaza si ikibazo ni ikihe, mugabo wanjye ko dupanga ubukwe bugahagarara ni ikihe kibazo. Uwo mudogiteri rero nibwo yamukoreye. Mu magambo makeya nuko wenda uwo mukobwa cyangwa se uwo washyingiwe mu minsi yashize ari we waguhaye connection kuri uyu muganga, kuko hari ibyo yamufashije. Yego hari ibyo yamufashije byinshi cyane, kuko urumva niba wari ufite ubukwe ubupanga bugapfa buri munsi bupfa utazi impamvu, uwo mudogiteri yagufasha bugahita buba nta n'icyumweru gishize, urumva ko yaramufashije. Niyo mpamvu nyine nawe yambwiye ati ndaguhuza n'uwo mudogiteri agufashe. Nuko nguko bimeze isi ya none, uko bwije nuko bukeye ibintu bigenda bihinduka kandi bigenda bizanamo izindi ntera utamenya, ndetse hari byinshi tubasangiza, hari na byinshi tubereka mukavuga ngo biriya ntabwo ari byo, ariko abaye ari wowe byabayeho, niyo mpamvu wamenya ko ari byo. Dukomezanye kandi tujyane ku musozo w'iyi nkuru. Ndacyari MC Seti nk'uko bisanzwe, ni N1 TV. Mwiriwe neza Jani. Allo. Oui. Mwiriwe neza Jani. Mwiriwe mwibuke. Tumeze neza mwebwe. Nawe turakumeze neza ko umugabo ameze neza nawe ra. Umva sha ndi gushaka ukuntu nzabasura muri iyi minsi. Ahubwo siko watibeshye. Umva narindi kubipanga se wajya gusura abageni nta n'akantu bashyiriye we. Ako birumvikana. Nyine nanjye ubwo ngubwo wa muganga wanjye wari wandangiye. Umva yari yambwiye nyine ngo hari ahantu ku irimbi yari yanyohereje. Umva nagiye koko nsanga nibyo, umva wa mugore wantwariye umugabo yarasaze. Abari umva yarasaze, umva turi hano none, umva yarasaze, abari mu irimbi ari gukubura imva z'abantu. Nabikubwiye uriya muganga ubundi wari ubizi neza yuko buri munsi nahoraga nkubwira ngo ubukwe bwanjye bwapfuye byagize gukira gutya, noneho nza kumenya impamvu ibitera, bandangira umuganga uri rero nanjye bankoreye umuti none ubu ngubu. Urumva nawe namubwiye, nawe umva bwari bwiza, naravuze nti nanjye ngomba kugerageza nkareba abakobwa babaza badutwarira abagabo n'igihe umuntu aba yarakundanye nabo byaratugoye. Umva yarasaze, siri no kumwumva. Umva niwe ari kuzunguza ibiti, abari kuyora ibiti mu ishyamba ku irimbi. Mukosore. Umva yabinkoreye, aba bagore bajye biga isomo. Abagore nk'abo nanjye n'aba baratumye ubukwe bwanjye bupfa buri munsi. Umva bajye biga isomo, kuko abagabo tuba twarabavunikiye bakaza baza bivanga mu rugo rwacu. Ubu agafashe kari ku irimbi kasaze. Umva yasaze, nta nubwo umva ari kuryama ku irimbi, yarasaze. Umva nimushaka mugakingure, nanjye agakobwa kahoraga kanisha umutwe kanyubiriza umugabo ubwonko, kanyicira ubukwe buri munsi ko tugiye gusezerana, tukaba karabwishe ejo bundi kakabwishe, none nanjye nagashyize ku murongo, nta mikino, urabizi ko nta mikino njya ngira. Umva ariko ngewe Wiriwe. Halo. Wiriwe neza. Wiriwe. Njye ni umunyamakuru, uyu mukobwa yambwiye yuko muherekeza. Karabaye, hajemo n'abanyamakuru kandi. Ya, ni ukuvuga ngo yari yatubwiye ati muguherekeze, ndashaka kumenya ibyo bambwiye niba ari ukuri. Ariko mu magambo makeya, reka tugushimire kuba waramufashije kugira ngo abe yabona umuntu ugenda umuhemukira. Maze mu izina rya Yesu, we kamerama, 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 dufashe, dufashe, tubiye mbega amashusho we! Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we! Umva, arayimena, arayimena kamera. Arayimena. Mana yanjye we, umva. Ntabwo byari ngombwa ko ari itangazamakuru, ariko kuba twabigiyemo, we yashaka kwemeza neza ibi bintu bamubwiye niba ari byo. None wenda yemeza ko ngifite intambwe ari nuko nanirwa kunyizera, ako se ni ngombwa ajye kwemeza abanyamakuru mani? Mwese sisita mwamubabariye mugakomeza kureka ibi bintu, ibi bintu murimo gukora ni Kumusabira imbabazi akamera neza, nshaka ko Nanjye abakobwa baciye ubukwe. Oya, nshaka kumusabira imbabazi bikarangira, ntabwo nshaka kuba namuhemukira gutya pe. Kuri igice cya mukobwa nese umugabo mwarasezeranye cyangwa muracyateretana biri aho ngaho? Oya, ariko nawe yize isomo, aracururuka rwose. Ntabwo ariga, njyewe nabikorera n'ubu ngubu ntabwo. Uyu mugabo, ibaze ko umugabo wanjye asigaye amvugisha, tumeranye neza chérie. We araryamye, araryamye. Yaryamye, oya. Sisita, sawa sawa sawa, bye, murakoze. Bye, murakoze chérie. We mumukorere nimumugire. Murakoze chérie, urakoze. Yesu we, Mana yanjye! Ese ubu kamerama, kamera niza kugira ikibazo, uri kunyumva kamerama? Arapfuye. Yaryamye. Noneho. Gusa umunsi yapfuye. Mana yanjye, Yesu we! Yapfuye. None se mva mubaze sisita, ni igiki turakora kugira ngo uyu muntu ave aha ngaha? Ni ibiki wavuganye na Tugiye muganga? guhamagara dogiteri, kamamagare muganga. Kamamagare muganga, noneho nyine musabire imbabazi basi. Yesu we, sha nimumufashe baba we. Dogiteri se ubu ngubu se afite akazi kenshi, Imana ifasha nyitabe. Allo dogita, mwiriwe? Mwiriwe neza. Yego, umva nari ngeze handi ku irimbi, wa mugore wari warantwariye umugabo, umva yasaze biteye ubwoba. Rero umva nashaka Ko ndi umuhannyi, ntabwo nkunda abantu basenya ingo z'abandi, sinkunda abantu biba ibintu by'abandi, sinkunda n'abantu bahemukira abantu. None se ubu twa Niba ufata umugabo w'abandi ukamutwara, ukagenda ukamugira uwawe, yewe nguha igihano ku buryo n'abandi bagore batwara abagabo b'abandi bibabera icyitegererezo ku buryo batazabyongera. None se ubu twakora iki kugira ngo tumukureho uyu mudayimoni, basamere neza? None se wambwiye ngo muguhanire, ngo kandi nkwereke ikimenyetso cy'uwaguhemukiye, kandi nkaba nabikoze, uragira ngo bigende gute? Wakandawe ushaka kumubabarira, none ahangaha urumva umufitiye impuhwe? Umva biteye ubwoba, ariko umugabo wanjye yari yatangiye kumera neza, tumeranye neza. Yesu we, Yesu, Yesu! Biteye ubwoba. Mana yanjye we, mwafashije uyu muntu koko, mwamufashije. Ni ukuri. Yesu we! Icyo nshinzwe ni ugufasha abantu no kuvura abantu, ariko ntabwo nshinzwe kubahemukira. Gusa ndi umuhannyi. Iyo umuntu yahemukiye undi, nanjye mfite ubushobozi bwo kumuhemukira nkamuha n'ibihano ku buryo n'undi munsi. N'abandi bareberaho ibintu nk'ibyo ntibongere kubikinisha. Numva nawe ndakeka yizi isomo, ni ukuri, kuko biteye ubwoba. Ni umukobwa mwiza, ariko Mana, kuki batwara abagabo b'abandi ubundi? Ntabwo ari we gusa wa mbere atwaye umugabo. Hari n'abandi yagiye asenyera ingo, kuko akazi akora nabibonye ko ari ako afite umudayimoni wo gutwara abagabo b'abandi. Umva, ni ukuri, basi tumufashe uyu mudayimoni rwose amuvemo. Noneho rero, wowe fata igiti cy'ikibabi, ukimukubita inshuro eshatu, uvuga ati: "Nakurekuye, uwo mudayimoni uguteza gutwara abagabo b'abandi nakuvemo, kandi ntuzongere, niwongere uzabona ibihano bikomeye cyane." Noneho arahita akira amere neza, nta kibazo. Inshuro eshatu. Kora ibyo muganga atubwiye, ataradukubita ari amabuye. Kora ibyo muganga akubwiye. Yesu we! Ye! Ndabona atuje, atangiye gutuza, dogita. Aratuza, aramera neza. Mwana wanjye, aratuza, aramera neza. Noneho umugabo wawe namara gutuza, ibintu byose bimeze neza, gahunda zose zigiye gusubirana, ajya kugisha inama nk'uko yakugishaga inama. Nurangiza rero uzaze gushimira abakurambere. Ni ukuri, murakoze cyane. Rero njyewe ibyo wansabye nabi umuntu wawe we wamubonye. Akazi kanjye nakarangije, nyoherereza ayo mafaranga yasigaye kugira ngo nanjye nshyireho ingabo zirinda umugabo wawe, hatazagira umugore wongera kumutwara. Harya nari ngusigayemo 200,000? Yego. Ndaje mpite nyagushyiriraho, kandi mwakoze cyane. Ashyire ku nomero yanjye, mpite mbona message, jini kwa jini, rabi ya rabi. Asante sana. Yesu we, Mana yanjye! Nonese we kahise akira? Eh? Yesu we, mumubyutse tuva aha ngaha, njye nagize n'ubwoba. Chéri, meze neza. Mana yanjye! Meze neza, humura, umeze neza. Yabize ibyunzwe, muhanagure mayi niba umubabariye. Humura chéri, humura. Basi, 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 basi. Reba, reba iyi misaraba uri mu irimbi. Sorry. Mutiyumvira we. Pole chéri. Mufasha, mfasha kumuhagurutsa. Yesu we, Mana yanjye! Pole chéri, basi. Yesu we! Sorry, sorry, sorry. Ah, Mana yanjye! Ihangane sister, ye araca ibiki ari gucika. Sorry, sorry, muhanagure we, muhanagure ku munwa. Si Yesu we! Kamerama, nta nubwo ashaka ko dukomeza iyi kamera. Umva, ihangane, ihangane. Oya, have, have, have. Yesu, Pole chéri. Biramera neza. Yesu we, Mana yanjye! Chéri. Mufashe ariko sister, wamfashije, wamfashije ngo ahangaha mani nawe rero ntabwo uzongera kuma muganga. Yesu we, Mana yanjye, mufashe. Kamerama, ihangane. Sister, sister. Pole chéri. Ikosa wakoreye umukobwa urabizi? Ni irihe se ngiye? Umugabo we watwaye bitaga Gilbert. Ninde mubiveho? Nese Gilbert ntabwo umuzi? Gilbert nawe uzi? Njye kiyo kidayimoni ngenda kizi njyewe Gilbert ni uwa hehe? Ntawe nzi, niyo mpamvu mwanzanye hano koko Mana. Ese ntabwo Gilbert, umugabo wanjye, se amaze iminsi arara iwawe buri munsi? Njyewe? Wowe nyine. Gilbert nawe uzi? Ntabwo se buke muri kumbwira abo bagabo koko ubundi nabaye Gilbert wawe ni usa nkaho ari muremure gutya, unanutse, w'ibyanwa. Ndamuzi uriya, naramukundaga, Mana we. Ese Gilbert si umugabo wanjye? Nyine basi mugumane, ariko munkure hano hantu, ariko hano, ariko mwanzanye. Mufate kamera, twagiye. Sister, wafashe uriya muntu? Wamufashe, wamufashe mwana? Ibi ni ibiki murimo? Kamerama, kamerama, twagiye. Yesu we! We, kamerama, yakurikira umuntu ataza kwiyahura. Ngwino hano, niwe watangiye ibi bintu, mushiki wacu. Yesu we, kamerama, ahwi ya, ahwi, ahwi, kamerama, ahwi, kamerama, kamerama, ahwi, Yesu we, Yesu we, ahwi, yebaba we, yebaba we, ahwi, ahwi. Ngo iki? Bwanjye bwose. Wowe. Umva, aragira ngo mungu uriya mugore, ntabwo nzongera gutwara abagabo bandi ibintu. Mana we, ese ubu yankoreye ibiki uriya mugore? Niyo mpamvu nari ndi kumuhunga burya uriya mugore. Ubundi ese ni kuki mwebwe mwazanye kamera hano? Kuki mwebwe mwazanye kamera hano? Twebwe impamvu twamuherekeje. Uriya mugore, umva, abagabo bandi mbivuyeho, ndirutse kugira ngo nari ndi kumureba mu maso nkumva ndi gushya, namuraga mu maso nkumva amarira. Mana nyagasani, uriya mugore. Amashusho twafashe turaza kuyakwereka. Hari n'umuntu. Wari uri mu bundi buzima. Ngo iki? Noneho ese we, noneho uzi iminsi nari maze nese? Noneho ndashonje, ndumva nenda gupfa. Umva, abagabo bandi mutware. Umva mubwire, sister, kamerama, kuraho amashusho. Urashonje? Mu kwezi kamera, ndashonje byatari, inzara iranyishe. Kamerama, kuraho amashusho, reka njye kumugura icyo kurya, sibyo?